Mwaramutse Yesu ashimwe. Reka turamye Imana muri aka karirimbo nako muri aka kananga. Ni akananga keza ka Elohimu Adonayi. Wongere uwumva Imana, wongere ukurure Imana, wongere uzamure kubaho kw'Imana. Haleluya. Adonayi wenda gukunda. Elohimu, Elohimu, Imana irema. Ujya urema Mwami, igitondo nk'iki uturemeye umunsi w'amashimwe, uturemeye umunsi w'indirimbo, uturemeye umunsi wo kukuramya, uturemeye umunsi w'umunezero. Haleluya. Mana twakunganya iki? Twakunganya iki Mana? Kora uduha kongera kubaho, ukaduha ubuzima. Shimwa tubyutse amahoro Mwami, shimwa uduhaye indirimbo nshya, shimwa. Haleluya. Adonayi we, uri Imana, uri Imana yera, uri Imana nziza. Adonayi, haleluya, haleluya mu isi no mu ijuru iki gitondo, haleluya mu buzima bwacu, haleluya kuri uyu munsi, haleluya kuko uri Imana ikomeye. Hozana, hozana mu isi no mu ijuru, hozana, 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 hozana. Uri inkuru, uri inkuru Mana, uri inkuru Mana. Turakuramya Mana, uri Imana y'ibisingizo. Turagukunda Mana, turagukunda Mana, turagukunda Yesu. Turakuramya, turakuramya iki gitondo, turagushyira hejuru. Ni wowe Mana, turagusingiza. Ni wowe Mana. Yesu, Yesu uri mwiza mucunguzi, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Mwuka wera turagukunda, turagukunda Mwuka wera w'Imana, turagukunda Mwuka wera w'Imana, turagukunda Mwuka wera w'umufasha, turagukunda we mujyanama, turagukunda we Mwuka wera watanzweho ingwate ku bwacu. Haleluya. Iki gitondo usingizwa Mwuka wera w'Imana w'ubutatu bwera, Mwuka wera uva kuri Data, Mwuka wera twahawe, Mwuka wera inshuti, Mwuka wera umujyanama ukwiriye, umujyanama nyawe, Mwuka wera udufata amaboko, Mwuka wera utubashisha, udushoboza, ubana natwe kuri iyi si. Mwuka wera Adonai.
uri Imana yihagije. Imbabazi zawe n'imbaraga zawe tugenda tubibona, biradupfutse, biradutwikiriye. Shimwa, shimwa. Imana irema, urarema bikaremeka, urarema bikaba, urategeka bigakomera, uravuga bigakunda. Ijambo ryawe rimwe gusa bituma imisozi yenga. Haleluya, rishwaza imisozi. Haleluya, igahinduka ibibaya. Ijambo ryawe rimwe Elohimu we, byari byarigize kagarara birahinduka. Warakiyuje kurema, ntawe gufata amaboko, ntawe wakuvuguruza. Shimwa, shimwa. Himbazwa Mwami, ushimwe kubw'uyu munsi. Umve ko tukuramya, umve ko tukunezerewe, umve ko Mwami dushyize hejuru icyubahiro cyawe, turagusingiza. Haleluya. Elohim, Elohim, Elohim. Haleluya. Dufatanije n'ibizima kukuramya, dufatanije n'ibizima n'abamarayika kugushyira hejuru, dufatanije n'ibizima kwamamaza ubukuru bwawe, ukuntu uhambaye, ukuntu ushoboye, ukuntu ukwiriye, ukuntu ukomeye. Dufatanije n'abamarayika kuvuga ngo urera, urera, urera Elohim, urera Adonai, urera, urera, uri mwiza, urera, urera, nta gace ko guhinduka nawe bakagura, nakurera, urera, urera we, urera Mwami we, urera wewe, urera we, uwera, uwera we, uwera we, uwera we, urera we, urera Mwami. Adonai, Adonai. Haleluya, haleluya. Adonai, Adonai. Reka dusome Zaburi ya 93 umurongo wa mbere. Zaburi ya 93 umurongo wa mbere. Haravuga ngo Uwiteka ari ku ngoma yambaye icyubahiro, Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga, kandi isi irakomeye ntibasha kunyeganyega. Reka dushimire Imana kuri iri jambo, turihuze n'umunsi wacu, tugumye turamya Imana. Uyu munsi aho wirirwa uramya Imana, ushyira Imana yawe hejuru, ugendane kuramya mu mutima, mu by'ukuri ugenda uramya Imana. Ahantu hose uri buce, hagenda ugenda uramya Imana. Haleluya. Reka tubwire Uwiteka, Uwiteka uri ku ngoma wambaye icyubahiro. Haleluya. Uwiteka turabihamije iki gitondo, uri ku ngoma wambaye icyubahiro. Ibyo byandikwe ku munsi wacu, turabivuze ko wambaye icyubahiro, kandi koko nibyo uri Imana y'inyacyubahiro. Uri Imana ikwiye icyubahiro, uri Imana ikorera mu cyubahiro cyawe, uri Imana igendera mu cyubahiro cyawe. Haleluya. Wambaye icyubahiro cyawe, Uwiteka uri ku ngoma n'icyubahiro cyawe, kandi waravuze ngo icyubahiro cyawe ntuzagiha undi. Hoya, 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 ntushatse kukiha umva uhita umuvana mu nzira. Ibyo ngibyo twarabibonye. Icyubahiro ni icyawe rero ku manywa, icyubahiro ni icyawe kuri buri saha y'uyu munsi, kikugarukire ni icyawe. Icyubahiro ni icyawe mu buzima uduhaye, mu kubaho uduhaye. Icyubahiro ni icyawe mu miryango yacu, icyubahiro ni icyawe mu buzima bwacu uyu munsi. Icyubahiro ni icyawe iteka n'iteka.
Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga, uri umwami w'imbaraga. Elohimu we, uri umwami w'imbaraga. Adonai, uri umwami w'imbaraga. Ni wowe munyembaraga, ni wowe ukora iby'imbaraga, ni wowe ukomeye, uri nyir'ubushobozi, uri nyir'ububasha. Haleluya. Tubihamirije muri iyi Zaburi ya 93 umurongo wa mbere. Kandi isi irakomeye ntibasha kunyeganyega. Uko niko wayiremye ukoresheje imbaraga zawe, imbaraga z'ijambo. Uravuga ngo isi ibeho ibaho. Haleluya. Uravuga ngo umunsi ubeho ubaho. Uyu munsi turi kuwugenderamo, wa munsi waremye, amanywa wayaduhaye. Ibihe byiza ni wowe ushyiraho ibihe, ukagenda unyuranya ibihe, ukagenda ugira neza. Haleluya. Ukagenda utandukanya ibihe. Shimwa Adonai we, Adonai shimwa, himbazwa Adonai. Haleluya. Haleluya. Uri umunyembaraga mwami, isi ntibasha kunyeganyega. Kubera yakomejwe n'imbaraga zawe, wowe wikenyeje imbaraga. Haleluya. Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga. Ibyo byandikwe mu mwuka wacu, byandikwe kuri uyu munsi, kuri buri saha yose y'uyu munsi no kuri buri munota. Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga. Kubw'ibyo, kuko turi kumwe n'umunyembaraga, kuko tubyarwa n'Imana Data umunyembaraga, nta kizatubasha, nta kizaduhangara ngo bikunde, nta kizatunyeganyeza. Haleluya. Shimwa, shimwa. Kandi isi irakomeye, we wakomeje isi, natwe uradukomeje. Twebwe abantu washyize muri iyi si, ukaturemeramo, ukaduheramo ubuzima, ukaduheramo agakiza, ukaduheramo Yesu. Natwe nta kizatunyeganyeza. Niba isi itanyeganyega, natwe nta kizatunyeganyeza, ntawe uzatunyeganyeza. Mu izina rya Yesu, uyu munsi nta kiri butunyeganyeze, ntawe uri butunyeganyeze. Ibyo byandikwa ku munsi wacu, mu buzima bwacu, mu mwuka wacu. Haleluya. Usoma ko tutanyeganyezwa, kubera ko turi kumwe n'umunyembaraga, kubera ko turi kumwe n'Imana y'inyacyubahiro, yambaye icyubahiro. Mu izina rya Yesu, amagara yacu ntanyeganyezwa, amaboko yacu ntanyeganyezwa, imitwe yacu ntinyeganyezwa, igihimba cyacu ntikinyeganyezwa, amaguru ntanyeganyezwa. Turakomeye, umwuka wacu ntunyeganyega. Turakomeye muri wowe, turakomeye kuko dukomejwe nawe. Haleluya. Ko turi kumwe n'umunyembaraga, ko tugendana n'umunyacyubahiro. Shimwa. Twabivuga gute Mana? Shimwa we, shimwa, himbazwa, shyirwa hejuru. Abandi bari bariyise abanyembaraga mu buzima bwacu, bakubitwe hasi. Ibyari byariyise ibinyembaraga mu buzima bwacu, bikubitwe hasi, bibomagurike. Ibyari byarubatse ibikuta bikabyita ibikomeye, bikubitwe hasi, bisenyagurike, bibomagurike. Ibyari byaraje kwitendeka ku buzima bwacu, bikigira ibinyembaraga, bikaturemerera, bikubitwe hasi, bibomagurike. Tuge turabo kuba amahoro, tugendera mu mahoro. Haleluya. Tugendera mu cyubahiro cyawe Mwami. Icyubahiro cyawe kiturwanira uyu munsi, icyubahiro cyawe kituvugire, icyubahiro cyawe gihagarare hagati ku munsi wacu, kuri buri saha, maze dutambukire mu buntu bw'igorogota, mu nsinzi y'igorogota, mu kubaho kw'igorogota. Tugumye tubeho, tugumye tugubwe neza. Urakoze Mwami, turagushimiye Uwiteka. Turabihamije kuri ku ngoma, turabihamije ko wikenyeje imbaraga, turabihamije ko ukomeye, kandi ibyo wakoze wowe ntabwo ntawe ubinyeganyeza ngo bikunde. Isi waremye ntawe wayinyeganyeza, ntibasha kunyeganyega. Natwe nta kitatunyeganyeza, natwe turakomeye muri wowe. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Mana. Asante Papa, asante Yesu. Amen. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Umunsi mwiza, mwibuke gukora subscribe na share. Shalom. Turamye Imana.